hari kubura iminsi icumi cyangwa se iminsi icyenda n'amasaha makumyabiri n'iminota cumi n'irindwi kugira ngo to market airdrop izaba ifite coin yitwa TOMA, bitewe n'uko hari yindi coin ndakeka yitwa TOMATO. Ubwo rero coin yabo yitwa TOMA nibwo izaba listed. Rero hari kubura iminsi icyenda cyangwa se nushaka ubyite ko hari kubura iminsi icumi kugira ngo iyi TOMARKET iduhe airdrop dusarure ibyo twabibye. Guys, mwibutsa mu minsi isigaye uzajyuza nyaboneka ku gihe uharvestinge izi tomato coin zawe ndetse una farminge, uze ukine game, uje uza hano nakweretse uburyo uza ugakora spin. Guys, ukaba wabona Tony coin stazi, ukaba wabona tomato coin, ngira ngo ibyo nabikugejejeho. Guys, uri kubona ko uraza ugaspeninga ukoresheje star. Star ni feature ikomeye y'iyi TOMARKET. Iyi TOMARKET ni coin cyangwa se iyi TOMARKET ni airdrop ya Bitgate. Hanyuma ikintu cy'ingenzi guys nje kukubwira ni eligibility criteria. Nabonye bazanye eligibility criteria, bazanye eligibility criteria bazagenderaho baduha coin. Ngira ngo wenda nje muri TOMARKET announcement, wenda nshobora kubona iyo announcement baduhaye. Guys, gusa nyine ni ibintu byiza ku bantu twakoze iriya task kuri Bitgate. Muziko nyine abantu twayikoze turi benshi. Guys, mbashimire cyane. Hanyuma ubwo nizere ko nibagiwe kubabwira amakuru y'ingenzi simbasuhuze. Reka nizere ko mumeze neza, ndabashuhuje cyane. Nzi ko mfite team nyine iri strong hano kuri TOMARKET. Kwakoze iriya taska uri kubona ko batubwiye ko kugira ngo uzabone airdrop, kugira ngo uzabe eligible, bari kugusaba ko waba uri muri level ya kane yitwa bronze. Ego, hanyuma hari ibintu byinshi nyine bakomeje kugenda bavuga. Ibyo bintu rero bakomeje kugenda bavuga nuko bagize bati we are making sure the airdrop rewards those who are truly engaged, not just those who show up at the last minute. Mu byukuri niyo mpamvu nahoze nkomoza ku ijambo rigira riti iyi TOMARKET airdrop ni igikorwa cyiza ikoze kutubwira niba tuzabona airdrop, kuko airdrop nyinshi zimwe na zimwe nizibikora ngo Crex Empire mwagiye kubona mubona ni muri eligible. Batarababwiye mu byukuri icyo mwagakoze kugira ngo mube eligible. Uri kubona ko hano nyine babivuze ko bashaka ku making sure ko bazahemba abantu babaye engaged n'iyi TOMARKET airdrop, apana ba bantu babaraje ku munota wa nyuma cyangwa abantu batashyizemo imbaraga. Eligibility criteria nyamuneka guys, ugomba kuba ufite TOMARKET cyangwa se iyi tomato emoji kuri username yawe kuri Telegram. Ibyo narabikweretse ndetse muziko na dogs yabidusabye, na kati yarabidusabye. Niyo mpamvu na hano wabikora niba utazi kubikora. Nabyo birashoboka guys, uranyandikira kuri WhatsApp cyangwa umpamagare nyine ngufashe nta kibazo, cyangwa surebe video nakoze ibyerekana. Nakoze video inshuro eshatu zose. Hanyuma uri kubona ko nyine ugomba kuba ufite iyi tomato emoji, ugomba no kuba uri muri level ya kane. Ibi bintu rero nubundi nibyo nje kugusobanurira guys, uraza gusobanukirwa buri kimwe, uraza gusobanukirwa. Gusa nuze kugenda udakoze kuri subscribe cyangwa se iyi video utayihaye like, kuko kuyiha like ni ukunyereka ko ibyo nkora mubyishimira. Gusa nyine reka twigarukira hano kuri tomato kugira ngo ibyo byose mbikwereke guys, mbikwereke. Ngushimira cyane nyine wowe wanyumvishe guys, ugakora iriya task kuko nyine baduhaye stars. Ngira ngo ushobora kuba warategereje, ariko nakoze video update mu minsi ishize, ushobora kuba warategereje nyine impamvu twakoze iriya task ugategereza numenye impamvu, ariko baduhaye stars kandi izo stars nagiye nkubwira
uburyo nyine wazikoresha ukazamuka muri levels, nubwo nubundi bagenda baduha izindi stari, ariko nyine twe twakoze iri task baduhaye stari nyinshi, nizere ko turi muri level ya kane cyangwa level ya bronze. Twese ndi kubona internet iri gukomeza kungora, gusa ariko reka nshyireho aka wifi nubwo kagenda gake turebe ibyari byo guys. Reka nshyireho wifi ndabona data zanjye nta kintu ziri kumfasha. Hanyuma nyine ni ukuvuga ngo nawe niba utari muri level ya kane, niuza gusanga utari muri level ya kane, mu by'ukuri ni ibintu byiza iyi TOMA market airdrop ikoze kuba idutangarije eligibility criteria. Ni nuruca abana nyine nabonye hari abantu kuri X Empire bagiye bavuga ko nyine X Empire ngari fake project kubera ko nta kintu babonye. Gusa wenda hano kuri TOMA market bakoze ikintu cyiza nyine kubitubwira, nubwo babitubwiye hasigaye iminsi 9 gusa, ariko mu by'ukuri wakora uko ushoboye nyine ukabona stars. Tasi ni unazifite utarazikoresheje mu kuzamuka muri levels ukazamuka muri level. Hanyuma nge ndi muri level ya silver kabiri. Reka tuze hano kuri launch chase chat level chat. Uri kubona ko ugomba kuba uri muri level ya kane bronze. Utari muri iyi level, uri muri gatatu, uri muri kabiri, uri muri level 1 na airdrop uzabona. Ariko wenda niba uri muri level ya stone, ubwo ni level ya kabiri, cyangwa se muri iron, ugomba kuza ukareba stars ufite hano ukaza hano kuri level up. Ngiye gutanga stars 18 turebe level. Ndahita ngera muri silver gatatu. Congratulations, ndashyaringa iyi post kuri story yanjye kuri Telegram bame tomato coin 2000. Uri kubona ko nyine misengera muri silver gatatu, narindi muri silver kabiri, ngeze muri silver gatatu. Ni gutya nawe wakoresha ukajya ubikora buri munsi ukareba ko wagira muri level ya kane silver na ko bronze, silver ya kane bronze. Ego nibyo ngibyo guys. Hanyuma nshaka kumenya muri comment niba warakoze iriya task yo kuri Bitgate, aho Bitgate wallet twakoze task y'idolari rimwe yo gushyiraho idolari rimwe, ndetse tukanagura nyine dogs tugakora swap. Nshaka kumenya niba iriya task warayikoze ariko ukaba wabonye utari muri level nyine ikwemerera kuba eligible yo kuzabona airdrop, kugira ngo ndebe niba hari icyo nagufasha, kuko mwibuke hari promise nabahaye. Rero ngomba kumenya niba iyo promise nzayikurikiza guys. Gusa ariko nyine nshaka kubimenya muri comment kugira ngo ngufashe muri iyi minsi 9 isigaye. Hanyuma nawe nyine wibuke ujyuza hano kuri drop games, hanyuma usmashinge izi tomato. Uko ugenda usmashinga tomato nyine niko ugenda wongera tokeni zawe mu gihe cya listing. Niba uri muri level ya kane ukazabona allocation igaragara guys. Hanyuma ndi kubona internet zanjye kuri uyu munsi, nazi uburyo ziri kugenda. Gusa ariko nabonye no kuri Yescoin. Kuri Yescoin naho baduhaye update, ngira ngo mining kuri Yescoin iri hafi guhagarara. Baduhaye update nabonye Binance iri kuyivugaho, byumvikane ko naho ngomba kuguha video update kuri Yescoin. Yescoin guys nayo tukwiye gukora uko dushoboye kugira ngo tuzabone airdrop guys. Yescoin niyo video update ngiye kugukorera, kuko muri iyi minsi nyine turi gusatira Kotafo. Imera ya Kotafo mu kwa 12 nibwo Kotafo izarangira, kandi airdrop nyinshi nibwo TGE cyase token generation event nibwo izaba zagiye zidusezeranya kuzaduha airdrop muri Kotafo. Ni nyinshi izo airdrop, ni nyinshi cyane guys. Hanyuma amafaranga tuzabona muri izo airdrop tuzatangira kwiga trading. Nabonye muri kubinsaba cyane muri comment, gusa ariko nyine
ngomba kwitonda nkabagezaho ibintu mbona biri ryo byabafasha guys gusa ni mu focusing muri izi ya drop mushyire mu imbaraga guys muzikore kugira ngo muzabe eligible ndetse munabona amafaranga agaragara hanyuma ndabakunda cyane guys reka tubonane mu kanya kuri yes coin ibihe byiza bye bye imana ibarinde guys.